neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha ino mwanya tubagezaho amakuru yaranze icyumweru na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Ntwari Trezor ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze makuru ku buryo burambuye reka mbibutse ko aya makuru ari guca live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter ni BTN TV Rwanda. Muri iki cyumweru dusoje nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na Madame Jeannette Kagame bakingiwe icyorezo cya COVID-19 hari ku munsi wa gatandatu Rwanda rutangiye ku mugaragaro ibikorwa byo gukingira iki cyorezo gikomeje gusubiza ubuzima bw'igihugu inyuma. Ku manywa yo kuwa kane nibwo perezida Paul Kagame na Madame Jeannette Kagame bakingiwe COVID-19 n'igikorwa cyabereye ku bitaro byitiriwe umwami Faisal ku Kacyiru mu mujyi wa Kigali. Umukuru w'igihugu yahawe urukingo hashize iminsi 6 u Rwanda rutangiye gukingira ndetse Minisitiri w'Ubuzima Dr Ngamije Daniel n'umwe mu bayobozi bari bahari ubwo perezida Paul Kagame yakingirwaga. Kuwa gatatu Werurwe uyu mwaka turimo 2021 ubwo inkingo zageraga i Kigali perezida Paul Kagame yagaragaje ko ari intambwe itewe ku Rwanda na Afrika muri rusange bigiye gukingira abaturage babyo. Umukuru w'igihugu cyo kimwe n'abandi bakingiwe COVID-19 bagomba guhabwa urukingo inshuro ebyiri no kuvuga ko nyuma y'ibyumweru 4 bazahabwa urundi rukingo. Mu yandi makuru yaranze icyumweru nyuma yuko Paul Sesabagina hatangaje ko akeneye amezi 6 yo gutegura urubanza aho yanavuze ko atahawe uburenganzira bwo gushaka umwunganizi yihitiyemo gusa bikaza guterwa utwatsi n'urukiko. Yatangaje ko nta butabera ategereje ku rukiko ndetse atangaza ko hagaritse urubanza ni mu gihe Nsabimana Kariste Sankara we yemeye ibyaha byose aregwa. Ibarushimuwe bihoye Keve Christian niwe wateguye iyi nkuru ku buryo burambuye. Kuri uyu munsi Paul Rusesabagina wagaragaye mu rukiko yunganiwe na Maître Rudakemwa yagaragaje imbogamizi yo kuba atariga neza ku rubanza rwe ndetse no kuba nta bikoresho yahawe birimo imashini. Agaragaza n'imbogamizi yo kuba abavoka yahisemo baturutse hanze barangiwe kwemerwa ko bamwunganira agahitirwamo abandi. Ati kuki mutamu uburenganzira nanashaka ngatumira n'umwunganizi uturutse mu ijuru uko nahisemo n'abandi bavoka bandi aribo ba Kate Gibson aribo ba La Rochelle aribo ba Marina Peter Harris abo bose nabo nabahisemo. Sinumva rero impamvu jewe ari jewe jyenyine wabo wa mbere hano muri kino gihugu uburanirwa n'abavoka limite bambwira bati ugomba guhitamo ariko wanze ukunze urahitamo muri twebwe. Icyo nicyo gisubizo mufite nicyo batoniye yabahaye nuko ngomba guhitamo mu bavoka kandi abavoka ba hano gusa. Sinumva rero impamvu umuntu ataburanirwa atafunganirwa n'umwavoka uwo ari we wese yihitiyemo ndetse byanashoboka ashobora no gutumira n'uwo mu ijuru rukapa nabakaza kamuburanira. Murakoze. Kuko ibi n'uwo mu ijuru utamutumyeho nimba ari wo wabona ngo ikibazo n'uwo ukigezaho ngira ngo n'uwo ku isi baramwanze. Nyuma yo gusaba yuko yahabwa amezi 6 yo kwiga ku rubanza rwe ubushinjacyaha bwabiteye utwatsi buvuga ko Rusesabagina n'abamwunganira bari gushaka gutinza urubanza. Buvuga ko ubusabe bwabo nta shingiro bufite ndetse ngo nta kuntu kwiregura ko umuntu umwe kwatinza urubanza ruregwamo abandi bagenzi be 20 bene aka kageni. Ku mbogamizi Rusesabagina yagaragaje ko badafite dosiye akabisabira iki gihe ubushinjacyaha bwavuze ko urubanza rumaze amezi 4 rutangiye butuyumvisha ukuntu Rusesabagina avuga ko adafite dosiye agasaba amezi 6 yo kuyitegura. Nyuma yo kwiherera urukiko rukagenzura ibyo Rusesabagina yireguyeho avuga ko asaba igihe cyo gutegura dosiye cy'amezi 6 akaba nakeneye ibikoresho birimo imashini ndetse no kuba tarahawe abunganizi yiyitiyemo. Urukiko rwanzuye ko nta shingiro bifite maze Rusesabagina atera urutoki hejuru ati nge nikuye mu rubanza. Okay, hari Rusesabagina ndabona azamura waza hano ugafata ijambo nimba ari icyo ushaka kuvuga. Mu mwihanganye gato twumve Rusesabagina turabona yazamuye ashaka kugira icyo avuga.
murakoze cyane monsieur le président kuba mwongeye kumpa nanone ijambo. nagira ngo mbwire urukiko n'ubucamanza yuko kubera uburenganzira bwanjye bw'ibanze bwo kwiregura no kugira uburenganzira ku rubanza ruboneye, urukiko rwanze kubwubahiriza. kuba rero uburenganzira bwanjye bwanze kubahirizwa, nagira ngo menyeshe urukiko ko nta butabera na bumwe ntegereje hano, bityo mbamenyesha yuko ntazongera kwitabira urubanza rwanjye duhagaritse. murakoze. Maître Rudakemwa babikwandikire. Njyewe nka wunganira Paul Rusesabagina, ubwo ibyo avuze nanjye ndabishyigikiye, nta kindi narenzaho. Murakoze. Nsabimana Karix Arias Sankara nawe wari wumviswe muri uru rukiko aho yari yunganiwe na Maître Nkundabarashi Moise, yakomeje kwiregura ku byaha byose aregwa, aho yabyemeye atangaza ko Perezida wa Zambia Edgar Lungu nawe ari mu babateraga inkunga. Ibarushimwe Bihoyiki Keve Christian, BTN TV i Kigali. Economic Policy Research Network EPRN ni ikigo cy'amahugurwa n'ubushakashatsi gifasha ababyifuza ibi bikurikira: kubahuza n'izindi nzobere bakungurana ibitekerezo ku bijyanye na politiki z'ubukungu, ubushakashatsi ndetse na consultance, kubongerera ubumenyi binyuze mu mahugurwa, gufasha abakora ubushakashatsi bagahabwa ababafasha mu kunoza ubushakashatsi bwabo mentorship, ndetse no kubafasha gukora publications. Kubifuza kuba abanyamuryango ba EPRN, mwasura urubuga rwacu wa@EPRN-Rwanda.org. Ku bindi bisobanuro hamagara kuri 0788 35 76 48 cyangwa 0788 30 41 Mushobora kudusura kandi aho dukorera mu nyubako za Kaminuza y'u Rwanda i Gikondo mu mujyi wa Kigali. EPRN, uruhare rw'ubushakashatsi mu kubaka u Rwanda. Alarms Show, ngaho abasirimu bashopinga ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye ko utunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicaramo ukavimvira ndetse ikakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table à manger, utubati, ameza, byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garde-robe, imashini zimesa, za cuisiniere n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino udusura, icyo nzi cy'amaso aragutegeka kugira icyo utahana. Ntimwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura, ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstara ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha, werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Muzaye Karasira rero iki kinyobwa mutuye cyitwa Ikoso. Umugabo ukinyoye rwose ahorana akanyamuneza, ariko kandi ndabasaba n'ijambo. Kayitara shaho numvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira ari ijambo. Ni Ikoso nanjye nkaba umuhamya. Ikosora warisanga mu gihugu hose mu mabutike n'amarimantasiyo. Mwizibaza kudusanga aho dukorera i Nyabugogo mu nyubako nshyashya y'Inkundamahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bagane makarito yose kabisa. Kosora ni ya mbere. Mama ye. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology,
bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gito umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu, naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa/nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788 Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera. Arakoze mugenzi wacu Keve Christian. Muri iki cyumweru kandi twabagejejeho inkuru y'umuturage witwa Uwera Nadine uyutuye mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge, uvuze ko yakorewe akarengane n'ubuyobozi bw'akagari agasenyerwa inzu ngo kandi mu gihe yayiguraga baramusinyiye ku masezerano y'ubugure. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali Niyibizi Jean Claude yavuze ko uyu muturage yaguze inzu ngo agashaka kuyongera ingano ikaza gusenywa mu kajagari. Janvier Kamanzi Semigabo niwe wateguye iyi nkuru ku buryo burambuye. Ngenda vugisha ukuri, turaturanye ariko sinkoresha mivumbi kumuvumba, ntabwo muvumba nta purampa, ariko baramurenganyije. Yatanzaye agira ngo yiteze imbere, none baje kumuhohotera. Ni mu kagari ka Kigali mu murenge wa Kigali avuga inkuru y'umuturage witwa Uwera Nadine uvuga ko inkunga yo kwiteza imbere yahawe abagore nabo yamugezeho kandi akayikoresha neza akabasha kuyibyazamo inzu iciriritse yaguze, ndetse ngo n'ubuyobozi bukanamusinyira ubwo yakoraga amasezerano y'ubugure, nyuma ngo ikaza gusenywa. Ibintu avuga ko ari akarengane yakorewe n'ubuyobozi. Nitwa Uwera Nadine, ntuye mu kagari ka Kigali mu murenge wa Kigali umudugudu wa Rubuye. Njyewe ndi umuntu baje gufasha bamuha amafaranga 150 muri ba badamu bahaga amafaranga. Ubwo ayo mafaranga nayakoresheje neza, nshingamo na depo y'amakara, amafaranga nyakoresha neza aza kunguka, nkuramo 1,300,000. 1,300,000 naje kugurira umuntu wari waguze akazu nawe arakagurisha k'amabati 5, nkagura 1,300,000. Uwa mbere yarakaguze arakagurisha, uwa kabiri arakagura arakagurisha, nanjye nkagura ndi umuntu wa gatatu. Ako kazu rero kari kahamaze umwaka unarenga. Ndangije mbwira abayobozi ati rero nimuze munsinyire ngure kare akazu nanjye nera imbere nk'abadamu. Abayobozi b'umudugudu baraje baransinyira. Bamaje kunsinyira haciyeho misi batanze akajagari, akazu kanjye nanjye havamo umudamu umwe arakohereza ku karere, baravuga ngo ni akajagari. Ndangije nibwo navuze ni ese ko nyiguze nkabwira abayobozi bakansinyira babizi kandi aribo batanga n'ibyo byangombwa byo kubaka iyo nzu, kuki batandenganuye ngo bambwire ngo iyo nzu ni akajagari witanga amafaranga yawe? Nibwo nabivuze mpamagara ku karere ndabibabwira, barambwira ngo baramfasha kuri icyo kibazo. Mbibwira na gitifu w'umurenge, arambwira ati nibasanga atari akajagari humura turi bukurenganure. Gitifu w'akagari nibwo yahise ahagera bari gusenya ubujagari. Abaturage baramubwira ati iyo nzu imaze imyaka n'imyaniko, uwo mudamu ayiguze 1,300,000, nimuyisenya birateza ikibazo. Yemwe na Sadara mubwiye ati iriya nzu nimuyisenya bizababera ikibazo. Gitifu yanga kumva ngo kuki tuba twayiguze tutamubwiye, nyuma havuka ikibazo tugatangira kuvuga ibibazo. Nagiye no ku kagari njya kubibasobanurira yanga kunyumva, Seda niwe nabitekerereje ndabimubwira. Kuba yarayisenye nta kindi ikintu cyari kibyihishe inyuma, na amashyari n'amahererekane abari mu mudugudu bavuga ngo umuntu yateye imbere bakagumya kubisunikiririza, ariko njye nararenganye ndumva mwandenganura kuko mfite n'impapuro hano nayiguriyeho n'uwa kabiri yayiguriyeho. Mama yarambwiye ati meya ati ngwino tujyane, ati dore inzu yanjye barimo kuyisambura, ati na Gitifu arahari, ati giye yubakiwe urakizi. Njyewe ndavugisha ukuri, turaturanye ariko sinkoresha mivumbi kumuvumba, ntabwo muvumba nta purampa, ariko baramurenganyije. Yatanzaye agira ngo yiteze imbere, none baje kumuhohotera. Nakurikiye Gitifu, ntiwe giti ayo mabati y'agaciro yajyanye, bayamwamburiye mu nzira amwe aragaruka. Amabati amwe barayagaruye, naje gusubira inyuma njya kwa Gakire
Gakira arambwira ati meya wabivuzeho iki banyita meya ni ukuri ntirero ikintu nabivuzeho ni uko umudamu yambwiye ngo nzigiye yubakiwe ntariko sinari nkizi. Akomeza avuga ko icyifuzo cye ngo ari uko yahabwa uburenganzira akaba yakongera akizamura inzu ye. Icyifuzo cyanjye nuko bandenganura nkabona ako kazu kanjye nari niguriye. Yewe ntiriwe nanabagora ngewe nakongera nkagafandafandika nk'uko kari karimo. Bamaye uburenganzira bwanjye. Biramutse bidakozwe n'ubundi ubwo ngubwo baba bampohoteye bakansubiza inyuma nk'umudamu wari uri gutera imbere watewe n'inkunga na Madamu Jeannette Kagame baduha amafaranga yo kwiteza imbere 150 kandi bakatubwira ko tuyakoresha neza. Nanjye ubwo numvaga yuko nteye intambwe mu badamu bari gutera imbere. Nubwo umuturage tugaragaje akarengane ke ku murongo wa telefone twavuganye na Niyibizi Jean Claude Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'Umurenge wa Kigali atubwira ko atari ko biri ngo ko nta karengane yakorewe ngo ahubwo ko uyu muturage yaguze inzu ngo akaza kongera ingano yayo ngo nuko nyuma ikaza gusenywa ngo muri gahunda yo gusenya akajagari. Mfite amakuru yuko yaguze ngo inzu bandika ko ari inzu ariko ari tuwarete. Iyo tuwarete iza guhindurwa n'iki inzu yo guturamo. Abana agiye kuri tere basanze tuwarete yarayisibye. Icyari tuwarete aragisiba ashyiramo inzu yari ubwo yabikoze icyumba na chambrette na salo arongera acukura indi tuwarete hanyuma iruhande rw'iyo tuwarete bahasanze undi mwobo wa tuwarete agamije kugira ngo na ya tuwarete yari afite ayisibe ahindure n'inzu akomeze muri business agenda agurisha. Ibyo rero ntabwo abantu babyemera ntabwo byabaho. Ni nacyo gituma iyo yita inzu yagize gute yavanywe kubera ko yari yabikoze mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Uyu muyobozi yakomeje avuga ko abaturage bemerewe ibyangombwa byo gusana mu gihe babisabye kandi bakaba nabo banasabwa kwirinda gukora ibinyuranyije n'amategeko. Janvier Kamanzi Semigabo, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV. Abahawe urukingo rw'icyorezo cya COVID-19 mu Rwanda bamaze impungenge abatararufata bavuga ko nta kibazo kirimo. Ibi bikaba byaravuzwe na bamwe mu bamotari twaganiriye kuwa kabiri w'iki cyumweru turi gusoza. Inkuru hirambuye na mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi. Nyine baravuze ngo rutera ngo izindi ndwara ngo y'urukingiye ngo ntiwongera ngo kudemara ibintu nk'ibyo nyine byaravuzwe ariko neza ko byaravuzwe ngo ntudemara tu niko bavuze ariko nyine giye nk'anjye umuntu wizera Imana navuze tese ko atari giye nyine bireba kuva ari ibyabeshi nyine nta kibazo reka ngende baruntera ntago nagendeye mu oya ntago nagendeye mu gahunda yo gutanga urukingo rwa COVID-19 irarimbanyije mu bice bitandukanye ndetse no mu mujyi wa Kigali. Kuri uyu wa kabiri tariki 9 z'ukwa gatatu abagize icyiciro kirimo abamotari ndetse n'abatwara abagenzi ku magare mu mujyi wa Kigali nibo bahawe uru rukingo, aho abatwara taxi moto baruherewe mu kibuga cy'urugaga rw'abikorera PSF ahasanzwe habera imurikagurisha mpuzamahanga. Bamwe mu batwara taxi moto baganiriye natwe bavuga ko ubwoba bwari bwose ngo bitewe nuko babwirwaga ko utewe runo rukingo ngo adashobora kongera gutera akabaririwe mu rugo. Abandi bakavuga ko ngo rubagiraho ingaruka zitandukanye. Wacu ni Bugesera mu murenge wa Ntarama. Nyumva kuza kwikingiza abamotari ngo bumva nabi ariko nje nahise mbyumva neza cyane kuko no kwirinda. Muri kota muginjiramo wowe ubwawe ukibyumva wabyumvisha uti kiranga pfukamunwa n'ubusanzwe wowe ukibyumva uza kwikingiza mbere yuko bagukingira umutima wumva gumeze nari mfite ubwoba gusa kuko bavuga ibintu byinshi ariko nje ntago nigeze mbitindaho numvishe ko ari ukubeshya nta nubwo ni sawa cyane nta kibazo. Ibyo bavuga byinshi byari byaguteye ubwoba ni nk'ibiyi ngo ntago ngo byara ngo ntago ugeza ku myaka 40 ibintu byinshi cyane ngo horana ngo stress nyinshi ariko twaje gusanga atari byo nabantu batubeshyaga. Ubutumwa nabaha nuko bagomba kuza bakipimisha ibintu bari kuvuga ntabwo ari byo, nibaze twipimishe turwanye icyorezo. Ubu bararuguteye? Bararunteye. Kwemeza ko ukingije niki? Hari akantu bampaye, hari agakode baduhaye tuzajya twerekana ahantu hose tugiye. Nta nubwo biryana nuko abantu bavugaga ngo biraryana ariko nta kibazo. Mpawe indangamuntu ya kabiri. Njye mbonye nta n'ikibazo kuko nahamagaye n'abagenzi banjye barambwira ati ntabwo twabonye message
muri iyo message nababwiye message nuko uzaho abandi bari twese tubana muri kota mu Gikondo cyo nshishikaza njye nashimye perezida wanjye kuko namuvugishije ambwira ibyiza abandi burushinge yavuze ngo umuntu yarute iwe barumuteye baragagara ariko ntabwo ari byo kuko nabonye ni ukwirinda duteye ku kaboko k'ibumoso baduha n'indi ndangamuntu ya kabiri ariyo kode ariko njye nabyishimiye ahubwo iyo kode iragufasha iki? iramfasha kuko ntabwo nshobora kwandura kuko nikingiye ahubwo abandi bavandimwe banjye dukorana umwuga w'akazi baze babone ibyiza natwe twafashe hari cyane bari gukata bagasubira inyuma babwiye ngo baze bikingize bakabyanga ariko nta kibazo nibaze nta kibazo nabo nibaze none se twese twabyitabe nabo nibaze nta ubutumwa nagenera abandi ni ukubyitabira bakaza bakikingiza ntabwo ruryana naje ngira ngo ni ibintu nyine biryana ariko nta nubwo umenya yuko banagukingiye akozaho agashinge akubwira ati cara urinde iminota 15. Ese ubwo abandi barimo kugira ngo kuza kwifata urukingo n'ubujyanye n'iki? Sugo urumva nyine bya bihuha bica ku mpande ngo biki ngo rutuma ngo utagira gute ngo ubuzima butagera neza ariko urumva nyine ibihuha nyine baravuze ngo rutera ngo izindi ndwara ngo y'urukingiye ngo ntiwongera ngo kudemara ibintu nk'ibyo nyine byaravuzwe ariko imeze ko byaravuze ngo ntudemara tu niko bavuze ariko nyine giye nkanje umuntu wizera Imana navuze tese ko atari je nyine bireba kuva ari ibyabeshi nyine nta kibazo reka ngende baruntera ntago nagendeye mu ntago nagendeye mu usibye abamotari bafite iki kikango na bamwe mu babyeyi bavuga ko urukingo rubateye ubwoba abatarabyara nabo bakavuga ko ngo urukingo bafite impungenge z'uko bashobora kuzaruhabwa ariko kubyara bigahita biba muti wamerezayo. Ibi nibyo Ngarambe Daniel akuraho igihu ku maso abafite imyumvire nk'iyi cyane cyane ababarizwa muri Federasiyo y'abatwara taxi moto mu Rwanda Ferwakotam. Ubutumwa twaha abamotari nuko abamotari bafata urukingo kandi banabyishimiye cyane, bashimiye leta yacu y'u Rwanda kuba yarebye abamotari ikabatekerezaho ikabakingira mbere. Abamotari ni abantu batwara abantu benshi, ni abantu bahura n'abantu benshi, ku munsi umumotari atwara nk'abantu 30. Urumva ko rero hari igihe ashobora gutwara umuntu akamwanduza kubera ko nta rukingo afite, hari igihe ashobora gutwara umuntu kubera nta rukingo akanduza abantu benshi, ariko kuba abamotari bakingiwe mu by'ukuri ni igikorwa cyiza kandi bishimiye, nabo bari bakeneye kuko bamwe bari bafite impungenge. Icyo rero twabasaba nuko bakirinda baca intege, babumvisha ko urukingo atari rwo, babumvisha ko urukingo rushobora kugira impinduka ku mubiri wabo. Ni urukingo rwarebwe na Minisiteri y'Ubuzima, ni urukingo inzego zose zikingije. Ngira ngo nanjye umuyobozi w'abamotari nahereweho nikingiye, n'abandi nabo barikingiye. Rero twasaba kugira ngo abamotari mu by'ukuri iyi fazo ya mbere none yakingiwe, n'abandi bazakurikiraho ni bake none bakingiwe, ariko n'ibindi byiciro bizakurikiraho nabo ntibagire ikibazo, nabo bazakingirwa. Twabasaba rero kugira ngo n'ubundi bubahiriza amabwiriza kuba yikingiye, kuko kuba yikingiye n'ubundi agumye ambara agapfukamunwa neza, agumye wamutawupurize muri kasike, yubahiriza amabwiriza yose yasizweho na Minisiteri y'Ubuzima. Igikorwa cyo gutanga urukingo rw'icyorezo cya COVID-19 rwatangiye tariki 5 z'ukwezi kwa gatatu ku butaka bw'u Rwanda, aho Minisitiri w'Ubuzima ari mu ba mbere bahawe runo rukingo. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. Muri iki cyumweru kandi twanyarukiye no mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Muhanga, aho kuwa kane havuzwe inkuru y'umugabo waciwe umunwa ngo azizwa ideni ry'ibihumbi 3. Gusa mu makuru BTN TV yacukumbuye nuko uyu wawumuciye ngo bari basanzwe bafitanye amakimbirane ko yaba yaramwinjiriye umugore. Mahoro Samson niwe wateguye iyi nkuru ku buryo burambuye. Ni mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye mu kagari ka Gifumba ho mu mudugudu wa Rugarama, ahavuga inkuru y'umugabo witwa Nayigize Feliciye abenshi bazi ku izina rya Papa Innocent cyangwa se Gikongoro, wakubiswe ndetse agacibwa umunwa azira ideni ry'amafaranga 3,000 y'u Rwanda. Umucuruzi ucururiza mu iduka ryo muri aka gasantere ka Rugarama bivuga ko uyu Gikongoro yaje kuguramo umugati, yabwiye BTN TV ko ngo uyu mugabo arasanzwe abereye ideni, yaje akamusingira maze akamukubita. Yaje baje kugura isigara yo kunywa, asohotse aza umugabo aturutse hariya yacuruza resitora, aza avuga ko amurimwe amafaranga ahita amufata.
batangira kurwana barategana bitura hasi bamaze kwitura hasi kongo ahita avuga ati urandumye kwa kuvuga ko amurumye tubakirane dusanga umuntu urimo kuva amaraso ubonyangaha nuko byagenze. Hari abandi babwiye BTN TV ko ngo uburyo uyu mugabo yasingiremo nayigize ikineze ni maze akamukubita ngo bwari butunganye ku buryo bitari kuborohera kubakiza. Ukuntu mbibonye narinje uyu mugabo akenshi na kenshi dukorana akazi kuko nanjye murebera ko bisanzwe ariko noneho uwo mugabo njya kubona munasengera uwo nguwo yari afite n'icyo mu ntoki mbona agikora mu mufuka amukasa umunwa. uyu mugabo ageze akarengane burya niba ugiye ahantu umuntu akagufata akagukubita akakugira uku nguku nawe uri umuntu kuti waba udafite akarengane. uyu muntu hari n'ikibazo arahohotewe cyane kubera ko abantu bakora mu nyubako bakurikiranwa n'ubutabera. Nubwo bwose bivuga ko ngo uyu nayigize iki Felicien ngo yaba yakubiswe kubera ideni y'amafaranga 3,000 mu ijwi rye nibwo aterenga bibwiye BTN TV yatubwiye ko ngo yarasanzwe afitanye amakimbirane n'uyu mugabo witwa Niyonkuru Jean Dodier ngo ari nayo mvano yo kuba yamukubise. Yewe kora akazi k'ibiraka bisanzwe icyo cyose ndagikora urumva ariko ntangariwe nuko nari kumwe na mugenzi wanjye bita Nshuti urumva twe turi kuganira najya kugura umugati kugira ngo ushyire abana kashiduka uwo muhungu agize gutya uko byagenze urumva umuhungu yadutanze dufitanye amakimbirane urumva ngiye kubona mbona ngize gutya bikumvikana ntabwo ndi gutanga itangazo nuko nyine bigenze mu bifate nk'abayobozi ko muzajye murenganura abarengana ni icyuma kuko nta ngumi yagera gutya umuntu ibyo asaba ko ubuyobozi bwandenganura nabona nk'izenge nashima Imana. Mu bucukumbuzi BTN TV yakoreye inyuma ya kabina ndetse na mikoro ivuga ko ngo uyu mugabo Niyonkuru Jean Dodier ngo yaba yarasanzwe yarinjiye umugore w'uyu nayigize iki Felicien ari nayo yabaye intandaro y'amakimbirane bagiranye. Agira umuhungu umpuriza 500 ibyo afite byose turagenda moto ndimo abijyana bitamusenza n'isahiri wacu. Abaganira na BTN TV batubwiye ko ngo niyo umuntu yaba arimo ideni undi bitakabaye intandaro yo kumwangiza ndetse no kwihanira ngo ahubwo yagakwiye kwegera inzego z'ibanze zikabakiranura dore ko ngo amagara aruta amagana. Ariko nyine nk'inama tugira abantu cya mbere ntabwo twabwira abakiriya kugira ngo bajye bambura abantu ariko nanone bibaho ko umuntu ashobora kuba kurimo amafaranga atari yayabona uramworohera ugategereza igihe yazayabonera kugira ngo abashe kwishyura kuko bamukopye umwizeye. Nanone aho kugira ngo wihanire wakitabaza ubuyobozi aho hari ubuyobozi bwa santere y'ubucuruzi hari ubuyobozi bw'isibo ubuyobozi bw'umudugudu ndetse n'ubuyobozi bw'akagari abo bose bafashe umunsi. Nubwo bwose umugore wa Niyonkuru Jean Dodier yabwiye BTN TV ko umugabo atigeze akora urugomo aho bivuga ko yinjiriye umugore hari abaganira na BTN TV baduhamirije ko uyu mugabo we yakoresheje icyuma akatuye umuntu. Ntabwo ari icyuma wakoresheje yamusanze aramubwira ngo mu mafaranga yanjye umugabo amwatse amafaranga umugabo ahita kuri umugabo wanjye amushanyura ikoti nuko yamwishyuje umugabo akora ko hano barahagaze hari n'abandi bantu aramwinyugushura ahita yikubita muri rigori niyo yakomerekeje uriya munwa we. kurona urukomo rukabije fata umuntu ukamukata umunwa kuri barabikoresho bya gakondo n'ibyo byuma byose ibintu bigomba gukurikirana. urabona ari akarengane gakomeye ahubwo amukasa umunwa. Ku murongo wa telefone BTN TV ivugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye Nshimiyimana Jean Claude yatubwiye byinshi kuri iyi nkuru. Nk'uko mubivuze birashoboka yuko hagati y'abantu abaturage hashobora kuba ikibazo hakabaho amasezerano runaka ariko igihugu cyacu inzego zubatse hari ubuyobozi kuva ku kirego rwanda kugera ku rwego rw'igihugu ku buryo umuntu wese ufite ikibazo n'undi adashobora kubura inzego z'ubuyobozi yacu. icyo navuga rero ni uko ngira ngo ntabwo gutuma n'ubundi duhora tubwira abaturage bacu ni uko niba umuntu agiranye n'undi kibazo ntabwo yihutira kwihanira ngo abe ari we wishakira ubutabera ahubwo yiyambaza inzego zibishinzwe inzego z'ubuyobozi zikamufasha abahuza bigakemura icyo kibazo. ibinaniranye nyine ku rwego urwo ari rwo rwose bishyikirizwa urundi rwego ariko igisubizo kikaboneka hatavuyemo ibibazo nk'ibyo ngibyo bishobora kuvamo n'ibyaha bishobora gutuma haba hashobora kuvamo n'ibihano binakomeye nko gufunga n'ibindi n'ibindi. urumva iyo hajemo gukubita no gukomeretsa ibyo ngibyo biba byageze mu rwego rw'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha. nyamara byashobokaga yuko
niba hari amafaranga yari amufitiye yashoboraga kwegera ubuyobozi bukamufasha bukabahuza, ufite ideni akishyura mugenzi we hatabayemo ibyo byose. Nicyo rero dushishikariza abaturage yuko ikibazo icyo ari cyo cyose kibonetse hagati yabo biyambaza ubuyobozi bukabafasha kugira ngo gikemuke. Hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana amakimbirane ashingiye ku gucana inyuma, rimwe na rimwe amakimbirane akavamo intonganya ndetse n'urugomo, byarimba bikaviramo bamwe urupfu, ariko nayigize iki Felicien we byamuviremo gucibwa umunwa, nyamara binavuga ko ari we wari watwariwe umugore. Iyi ni BTN TV, ahaciriwe umunwa mu mudugudu wa Rugarama ho mu karere ka Muhanga. Nje ndi Mahoro Samson, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Gukomeza guteza imbere ibikorerwa iwacu mu Rwanda, tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu. Uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa Gin rwa Inguvu Gin Limited, ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa rikeri zacu, harimo nka New House, Hometown, zije zunganira izari zisanzwe ku isoko, arizo nka Nguvu Gin, Castro Gin, Medali, Radiant Gin, Reed Warage, GNC, Club Whisky ndetse na King Vodka. Mwebwe mwifuza gucuruza rikeri za Inguvu Gin Limited, mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 07 85 30 81 52 cyangwa 07 88 30 29 byoherwe n'ibinyobwa bya Inguvu Gin Limited, igisubizo cy'inzozi zawe. ukuntu batangira kumvangira aramudiribye muhereza bimeze nko wabonye aramudiribye wabonye byo yebyo diribye musubize ayishize mo ibyo none The crowd is stunned, just absolutely stunned. A 3 wins the series. Get a shot here. Final seconds. Very close to a 5-second count. Mid-court. Johnson. baratsinze niko tsindiye amafaranga. Nawe niba wifuza gutsinda nyarukire ku rubuga rwacu wa@playgorillaGames.com udownloadinge application zacu Sportbook ndetse na Casino. Gorilla Games, you bet it's fun. ubuzima bw'umuntu gira ubuzima buzira umuze, kuko ubuzima buzima nicyo gishoro. Ivuriro garuka ku mwimerere rifite umwihariko muri reflexology massage ndetse no kukuvura hifashishijwe ibiribwa ibizwi nka nutrition treatment. Igisubizo cya byose muradusanga mu karere ka Kicukiro ku gahanda kerekeza Niboyi kuri dodani ya mbere ahateganye na Ramani. Dukorera mu nyubako ya Moria House. Ku bindi bisobanuro wakwifashisha telefone ngendanwa 0788 39 31 cyangwa 0728 70 garuka ku mwimerere, gira ubuzima buzira umuze. oye buzima ayiwewe. Allo, Emma, ça va? Umeze neza? Ça va Teti? Washanje nago meze neza pe. Byageze bite? What happened? Ni ukuvuga ngo urabona byende nakubwira byanjye byo kujya hanze kwiga hanze biri kwanga n'ubushize abateka mutwe banugiye bandira ndi mafaranga, ibintu byancanze mbese nago bimeze neza. Oya Emma aseka. Don't tell me. No, ntabwo uzi Pendafrica Smart Services. Pendafrica? What's that? Pendafrica Smart Services. Niyo company yonyine rukumbi ishobora kugufasha muri icyo kibazo ufite. Okay. Starting from admission, visa, air tickets,
ikanagufasha no kuba washobora kujya kwivuza mu mahanga mu gihe ufite ikibazo cy'uburwayi. Oh, okay. Wow, that's nice. No, check on the website. It's www.pendafrica.net.rw. Yeah, sure. Okay, hold on. Ku bindi bisobanuro nyarukira Kimironko hirya gato ya gare mu nyubako ya Promise House etage ya 2 mu muryango wa 4. Maxoline n'uruganda rukora amarangi meza y'akataraboneka nka Silicon Wall Master. Iri rangi ninga bifasha inyubako izirindi biza byose byabiva ku mvura, imirasire y'izuba cyangwa ibyonona inkuta byose. Inzu n'inyubako zanyu zose zikagira uburambe. Silicon Wall Master ni karite kaba yujuje ibipimo mpuzamahanga kandi bereye abanyarwanda bose. Uretse Wall Master tubakora andi marangi atandukanye harimo Weatherguard, Silk zitandukanye, amarangi yo kuri plafond n'andi marangi yo kudekora utasanga ahandi. Maxoline murayisanga muri Free Zone. Wanahamagara 0714 Maxoline. Mu yandi makuru yaranze icyumweru nyuma yahashwaniwe n'umugabo bikaza kumurenga, umugore utuye mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge yaje kwiheba yitura mu mazi ashyushye maze umubiri urangirika bikomeye. Gusa ku itariki ya 8 Werurwe uyu mwaka turimo 2021 yashimiye abagore bagenzi be bamugobotse ku munsi wabo. Inkuru twateguriwe na mugenzi wacu Celestin Ntawirusha amaboko. Mu gihe ku isi yose ndetse no mu Rwanda by'umwihariko wizihizwaga umunsi mpuzamahanga w'abagore, mu Rwanda naho byagiye bikorwa ariko mu buryo bwo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Mu mudugudu wa Murambiri mu kagari ka Kabuguru ya mbere no murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, hari umugore wahuye n'isanganya yaje kugirana ibibazo n'umugabo we, stress iramwice cyangwa se ibibazo by'umunaniro ndetse no kwiheba, ibibazo bibumana uruhuri aza kugeraho noneho kugira ngo yihagararaho bimunanira. Nibwo yaje kuba ahagaze iruhande rw'amazi yatuye cyangwa se ashyushye yarari kumbabura, nuko guhagarara bimunaniye aramanuka kubitamo umutwe bitewe no kuzengera. Ibi akavuga ko ari imwe mu bya Ubusatanzi bw'umugabo umufasha mu mwanya ndabashimira cyane rwose mukasana n'abandi bantu bakuru n'abashobora n'afite mbere yuko nanjye ndi kumwe abavandimwe ariko ngatuma ndatinze ku mwanya cy'amahoro. Ngereza ndabashimira cyane rwose abayobozi babo n'abadini babo kandi buri saha baza gusura isukari cyangwa nyuma yagitangarije bariko n'ubuyobozi bw'umurenge wa Rwezamenyo muri aka karere ka Nyarugenge burabishimangira. Ni Irene Marie Rose n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rwezamenyo yagarutse ku gikorwa bakoze, impamvu ariwe batoranije kuba kandi nanone abagore bamuzirikanye ku munsi nk'uyu wabo wabahariwe ndetse no kuba bifuje kububa hafi haba ibyo kurya ndetse no kumuha ubundi bufasha bw'amafaranga kugira ngo areke iminsi yakwicuma kabiri. Murakoze cyane. Uyu munsi ni umunsi mpuzamahanga w'umugore, rero kuba twahisemo uyu mumama cya mbere na mbere cyo nuko ari umugore, icya kabiri afite ibibazo birenze ibindi bibazo wenda mu bandi bantu twashyize ku rutonde twarebaga ko twagombaga gufasha. Yari akenewe rero ko yegerwa akaganirizwa ndetse akumva ko atari wenyine. Murakoze cyane. Ikintu cya mbere tubanza kwishimira, turashimira igihugu cyacu cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika washyizeho uyu munsi mpuzamahanga akibuka bakemera ko natwe tuwizihiza mu gihugu cyacu ndetse agaha n'ijambo umugore. Ikintu cya mbere tubanza kwishimira, turashimira igihugu cyacu cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika washyizeho uyu munsi mpuzamahanga akibuka bakemera ko natwe tuwizihiza mu gihugu cyacu ndetse agaha n'ijambo umugore. Nk'abagore tugatekereza ndetse tukanakora icyo dukoze kikanatungana. Ibi twamuhaye biri ntabwo ari twavuga ko ari ibintu bifite agaciro kanini cyane, ariko ni ibintu byavuye ku mutima kandi umutima w'impuhwe, umutima
utekereza ugashyira no mu bikorwa bifite agaciro k'ibihumbi 200. N'abaturage kandi nabo bavuga ko umutima mwiza wagombye kuranga buri wese by'umwihariko aba bagore ku munsi wabo bashimira n'abandi bagiye bagira uruhare kugira ngo uyu munsi wabo ugende neza kandi bite kuri mugenzi wabo. N'ubundi wo mu murenge wa Rwezamenyo dufite uyu mumama maze ibyarwaye yagize ibibazo tugomba kujya kumuha ihumure kandi tukamubwira yuko atari wenyine tuza rero tuje kumusura ndetse no kumufasha tumubwira yuko atari wenyine turi kumwe nawe. Ni igikorwa cyiza twakomeje kwiyubakamo nk'abagore kandi nkabashima navuga ko bari barumuna banjye bamwe n'abakobwa banjye kuko umutima bakiwufite ari nayo mpamvu usanga duhuza imbaraga koko kugira ngo dushobore gufasha abafite intege nke n'abandi twajyaga tubafasha ariko uyu munsi twizihiza isabukuru yahariwe umugore ku isi twasanze uyu munsi tugira ngo tumubwire ngo abagore turi kumwe nabo. Uyu munsi wabaye hirya no hino mu bice bitandukanye hakorwa ibikorwa bitandukanye ariko muri aka gace ka Rwezamenyo ho uretse uyu mugore wahiye ku buryo bukabije isuri gahinduka wafashijwe bakaba bananatekeye indyo yuzuye abana bafite ikibazo cy'imirire mibi ubundi nk'uko umugore ari mutima w'urugo bakomeza kubitaho uko bikwiye. Rwezamenyo ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Nari Celestin Nawinisha amaboko BTN TV. Mukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV. Amakuru ari guca live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter hose ni BTN TV Rwanda. Nyuma yo kumara igihe kirekire atageraho kurambika umusaya we n'abana bane, umuturage witwa Niyonsaba Josiane utuye mu mudugudu wa Musave mu kagari ka Kankuba aho ni mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali yashimiye umuturage wamwubakiye inzu yo kubamo ndetse akanamushyikiriza ibyo kurya. Iyi nkuru ku buryo burambuye twayiteguriwe na mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi. Sinagiraga kuryama kandi ndi kubungana n'abana ariko mwaka kanya baranyubakiye ni ibintu bigaragarira amaso yose nanjye mwaka kanya mbashe kubona ahantu ndambika umusaya. Akanyamuneza kari kose kuri Niyonsaba Josiane uvuga ko yari amaze igihe kitari gitoya ngo yarabuze aharambika umusaya nyuma yaho ngo umugabo we aviriye kuri iyi si ya rurema akaba yarasanzwe aba mu nzu utatandukanye n'ikiraro cy'inka ngo ubuyobozi bwaje kujya kumucumbikishiriza ariko n'ubusanzwe ubuzima bukomeza kumusharirira. Nibwo uyu mugiraneza yaje amwubakira iyi nzu ibyari inzozi kuri we bimubera impamo. Mu buzima nabayeho ntabwo nigeze kuregwa n'ababyeyi banjye. Ababyeyi banjye mbabonye buno vuba. Nabaye mu buzima bubi buruhanije nagiraga umuruho mwinshi n'umubabaro mwinshi nabona abandi bakorewe ibyiza mu cyimbo cyo kugira ngo nishime ubwo ngajya hiherereye nkarira ariko ngavuga ati Mana numfasha nanjye ukansubiza nzabasha kugushima. Ubwo kubwo ubuzima nari ndimo ntagira aho kurara meze nabi nirwa mbungana abana byageze igihe ndabwira ati Mana koko ko nzi yuko muri Zaburi ibice 68 ku murongo wa 7 havuga ngo Imana ibesha mu mazu abatagira shinge na rugero ibohora imbohe ikazakugubwa neza. Iryo jambo ntari waho yandikishije Imana kukingiye utangorera imirimo n'ibitangaza nanjye ngazagira icyo mvuga imbere y'abandi. Ndabati Imana isi n'ibiyuzuye n'ibyawe ntabwo ukenye kandi ni weho mugabo w'abapfakazi ukaba se w'imfubyi nanjye ugira icyo unkorera unyereke ikimenyetso kigaragarire abankunda kigaragarire n'abatanyifuriza ibyiza ariko cyerekane mu isi hose bahere kubashima izina ryawe. Ku itariki rero ya none y'uyu munsi ikintu nasabye Imana yabashije kukima yafashije abantu bayo. Ubuyobozi bw'ubumwe n'amahoro bwaricaye bunekerezaho bwumva yuko nanjye hari icyo bwabasha kunkorera none mwaka kanya bwabashe gukora igikorwa cy'indashikirwa kigaragarira abakireba izuba n'abazaza hanyuma yabo bazaba bakireba. Ubwo nicyo ndi gushimira Imana mwaka kanya. Sinagiraga kuryama kandi ndi kubungana n'abana ariko mwaka kanya baranyubakiye
ni ibintu bigaragarira amaso yose nanjye mwaka kanya mbashe kubona ahantu ndambika umusaya. Avuga ko ngo umugabo yajyaga amusura mu nzozi akamwizeza ko ashobora kuzamuhindurira ubuzima, ngo nubwo nabwo nyuma yaje kumubwira ko ntacyo ashobora kuzamufasha bigatuma arushaho kwiheba. Ndi umupfakazi nta mugabo ngira, ariko icyo kibazo cyaranzengerezaga nawe ubwe nabanjyamye ngo banaraje akambwira ngo kuki mbona warazengerejwe n'ibibazo ni ukubera iki. Nkamubwira ati rwose ikintu cyanjengereje ni uko utabona aho ndambika umusaya. Akambwira ati humura nzagikemura, ariko najya gukanguka nkamubura. Bigeze igihe inde bikubwiraga umugabo wanjye wapfuye hejuru yo kwicwa n'ibibazo. Umugabo wajyaga aza mu nzozi hejuru y'umuruho mwinshi no kubabara cyane no kubura aho ndambika umusaya n'abana. Narajyamaga najya kubona nkabona ngo wanjye iruhande, akambwira ati ko mbona warataye umutwe wabaye iki. Nanjye nkamubwira ati ikintu cyanesheje umutwe ni ukubungana abana ndafite aho kubajyamisha. Akambwira ati humura nzaza mbikemure. Najya gukanguka nkamubura. Bigeze igihe biranzonga yunyica ubwonko. Bigeze igihe ndamubaza ati nzamubaza niba ari by'ukuri yarapfuye cyangwa ariho. Arongera aragaruka arongera ambaza cya kibazo. Ndamubwira ati ariko ko wicara ngira ngo uzanyemurira ikibazo mfite, nagushaka nkakubura warapfuye cyangwa uracyariho. Arangije mbona ari inkombe yanga kugira ngo twongere tuvugane. Arambwira ati byararangiye ntacyo mfite cyo kuzakora ku bibazo byawe. Ariko itariki ya none shimira Imana cyane kuko ikibazo nibazaga cyandenze ubwenge kigatuma umutwe wanjye uturagurika kuko nabonaga ntabasha kuzabyigezaho. Iyi tariki ya none Karangwa abashije kukinkorera, sinabona ibyo amushimira usibye Imana yo mu ijuru yonyine izamunshimira kuko yakoze mu mwanya w'Imana. Usibye kuba uyu mugiraneza yamushyikirije inzu y'ibyumba 3 na salo na korodoro, yanahawe ibyo kurya ndetse n'intebe zo muri salo n'amatora yo kuryamira n'amata yo guha abana. Karangwa Thomas wagize umutima wo kubakira uyu muryango avuga ko nawe mu buzima busanzwe asanzwe akora akazi ko gushakisha, ariko akaba yarakozwe ku mutima no kuba Imana yaramuhaye aho kuryama akagira icyo atekereza ku wundi muturage yafasha. Ni nacyo yari asaba ko buri muntu wese yakagombye kugira umutima wo gufasha, nka kimwe mu byaba inzira y'igisubizo ku baturage bamwe na bamwe bakunze kugaragaza ikibazo cyo gusharirirwa n'ubuzima. Naricaye ndatekereza, nari ngize amahirwe y'Imana impaye ahantu ho kuba, ariko ntekereza ku banyarwanda benshi batafite ukuntu babayeho. Ntekereza n'ikindi kintu cy'uko kugira ngo ufashe umuntu ntabwo ari uko ufite ibya mirenge, ntabwo ari uko ufite ibya mirenge cyangwa no kugira umutima wo gufasha abantu batishoboye. Kandi ni indangagaciro z'abanyarwanda nuko tugomba gufasha abandi banyarwanda batafite uko babayeho nabo tukabaremera. Nubwo nagize icyo gitekerezo rero ndavuga ngo nzafasha umuntu w'umukene udafite aho aba kandi afite abana. Nibwo negereye ubuyobozi bw'umurenge wa Mageragere ndabwira nti umukene udafite ahantu aba utishoboye uri mu bibazo uri inyuma y'abandi. Banyereka uyu mubyeyi sinimuzi, banyereka inzu yari ari mu nzu ibabaje cyane iteye agahinda, mbasaba ko bayisenya bakayikora nkamwubakira. Ndamwubakira kuva hasi muri fondasiyo kugeza nsakaye. Mwabonye ko nakinze kiramo ibirahure, mwubakira n'igikoni. Nta gikoni agiraga, n'uru rugo ninjye wari umwubakiye. Ariko ndavuga ngo ibyo byose ntabwo mukoreye kugira ngo nshime. Ngewe kubizera Bibiliya mu migani 19:17 baravuga ngo ubabariye umukene abagurije Uwiteka nawe azamwitura ineza ye. Rero icyifuzo cyanjye nuko abandi banyarwanda bafite ukuntu babayeho, bafite icyo barushe bagenzi babo, nabo bagira umutima wo gufasha nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika akunda kwitubwira, kuko abanyarwanda ni twebwe tuzabazamura abandi banyarwanda batabishoboye. Nyirushwa Christophe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mageragere ashimira uyu mufatanyabikorwa watekereje kuri uyu muturage, ariko ngo nk'ubuyobozi bw'umurenge nawe hari icyo batekereza kumufasha mu buzima burambye. Muri uno mwaka dufite imihigo yo gukemura ibibazo bibangamiye abaturage human security issues. Niyo mpamvu ubona twabizihije turemera abagore twafatanyabikorwa ukorera ahangaha. Twarafatanije tugerageza kubakira umugore inzu, niko twamutuje heza. Inzu yari imeze nabi cyane, inzanzu bitwa nka nyakatsi, ariko uyu munsi urabona ko twamutuje heza, turamuremera, tumuha ibyo kurya by'ibanze, tumuha
amatungo amufasha mbese urabona ko mu by'ukuri umugore nubwo hakiri inzitizi ariko umugore navuga ko akataje kandi umugore ari ku isonga. Usibye umuturage waremewe muri ubu buryo abagore bavuga ko banahawe ijambo aho kugeza kuri ubu ngo abagore bo muri uyu murenge wa Mageragere ntawe ukitegera amaboko umugabo bitewe n'uko ngo bitinyutse bagashyira amaboko hasi bagakora, aho bamwe bakora ubuhinzi, ubworozi, ubudozi ndetse n'ibindi bitandukanye bibafasha gutera imbere. Uyu munsi mpuzamahanga wahariwe abari n'abategarugori ufite insanganyamatsiko igira iti umunyarwandakazi bakura uhembe mu isi yugarijwe na COVID-19. BTN TV mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. Mubyeyi, nuramuka ugize umugisha wo kubyara uhangayika wibaza aho uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva ari uruhinja kugeza akuze. Iturize maze ubihahire muri Iturize Ubeho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meza yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasahani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagura ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye wisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ahateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Dukomeze mu nzira y'iterambere na River Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, River Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati munsi ya Hotel Gloria. Igisubizo cy'uruhu rwiza, igisubizo cy'umubiri ukeye cyangwa uruhu rwari rwarakunaniye ni Uburanga Products. Uruganda rubatunganyiriza amavuta yo kwisiga n'amasabune y'ubwoko bunyuranye bihereye ku bimera by'iwacu mu Rwanda. Mutugane tubaho Uburanga Herbal Jelly, amavuta meza afasha umubiri wawe guhorana umwimerere wawo. Uburanga Castor Oil nayo ni amavuta meza cyane akorwa mu mbuto z'ikibonobono, arica akanarinda imvuvu, umusatsi ukarambuka kandi akawurinda gupfuka byatera uruhara rw'imburagihe, ndetse akanarinda iminkanyari ku mubiri. Vaseline n'isabune y'amazi nabyo birahari. Dore glycerine nyayo wafunguza amavuta nirimo igikakarubamba igafasha uruhu rwawe guhora rusa neza, washaka ukanayisiga yonyine kuko yoroshya mu biganza n'umubiri muri rusange. Tubafitiye kandi n'amasabune yo gukaraba Uburanga Herbal Soap nayo yiganjemo igikakarubamba gifasha uruhu kubona vitamine A, B, C, calcium na potassium bifasha uruhu guhora rutohagiye. Uburanga Products bafite hand sanitizer, umuti wagenewe kwica udukoko. Amavuta n'amasabune by'Uburanga murabisanga mu maduka yose hirya no hino mu gihugu no ku cyicaro cy'Uburanga Products Musanze mu murenge wa Nkotsi. Muduhamagare tujye inama. Uburanga bwawe niko gaciro kawe. Uburanga mama. Kuryama heza ukarota neza ukabadukana imbaraga zigufasha gucyura umubyizi ni ukuba wararebye kure ugahitamo matera zifite ireme zikorwa n'uruganda rumaze kugira uburambe rubakorera matera za Relax Foam na Dada Mattress. Abifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali ku ruganda rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo utambitse ibumoso bw'umuhanda werekeza ku murenge wa Jabana. Abifuza kugura kuri detaye ni mugana acururizwa matera hirya no hino mu gihugu, mubaze matera za Relax Foam na Dada Mattress. Barangura matera nyinshi ntimugire ikibazo kuko tubafitiye imodoka zibagereza matera hirya no hino mu gihugu. Ku bindi bisobanuro mwamagara kuri telefone 0788 cyangwa se 0788 ni mutugane tubakirane yombi kuba serivisi nziza na kalite niyo ntego yacu. Waruzi ko watumiza smartphone y'agahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugezaho iwawe. Hamagara 0788
21 utumizi yawe tuyikugezeho mu kanya nk'ako guhumbya. Ndavuga Camon 16, Camon 16S na Camon 16 Premier ikesha amafoto ku bwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amatifilisi na application zose hifashishijwe imashini yabugenewe, tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha internet y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Muri iki cyumweru kandi dusoje twanyarukiye no mu ntara y'Amajyaruguru, aho bamwe mu baturage bakoresha umuhanda unyura mu midugudu ya Susa na Muhe iyo mu kagari ka Ruhengeri mu murenge wa Muhoza mu karere ka Musanze bavuze ko babangamiwe n'udutsiko tw'amabandi ngo tubategera muri uwo muhanda mu masaha y'umugoroba ngo maze bakabaka ibyo bari bafite. Ubuyobozi bw'akagari ka Ruhengeri bwemeje aya makuru buvuga ko iki kibazo bukizi, usanga barimo gufata ingamba zo kugikemura. Inkuru irambuye na Gaston Nirembere. Ni ikibazo gihangayikishije bikomeye abaturage bakoresha umuhanda w'amapave unyura mu midugudu ya Susa na Muhe yo mu kagari ka Ruhengeri mu murenge wa Muhoza w'akarere ka Musanze. Bakaba bavuga ko mu masaha y'umugoroba ndetse no mu rukerera hari udutsiko tw'amabandi tubategera mu bice bitandukanye by'uwo muhanda maze tukabambura ubundi tukanabakubita. Abaturage twaganiriye harimo n'abambuwe n'utwo dutsiko dore uko babidutangarije. Narabyutse mu gitondo saa 11 mpura n'abahungu turi mu rugero rumwe barebare nyine ubona ko turi mu rugero rumwe. Durira hano ku kiraro kiri hano hafi aha ngaha muri metero nkeya cyane. Ubwo rero nkigera aha ngaha turahura nabonaga ari nk'abantu nyine bagiye mu kazi bisanzwe. Ngeze aha ngaha numva umuntu yamfashe mu ijosi nyine ku buryo nta n'ikintu navugaga. Ubwo nyine baraniga bakuramo ibintu byose, ikofi, telefone barayinyaka, yewe nabasha no gukuramo ipantaro, bamaze gukuramo n'akaguru kamwe. Ubwo ngubwo uyu mugenzi wanjye akingu mu gihe akibumbisha yahise akingura, ageze aha ngaha nyine agisohoka asanga nabo barirukanse bageze haraguru nyine barangije byose. Bari batandatu ubundi, umwe amfata mu ijosi abandi bakuramo ibyo mu mifuka banashaka gukuramo ipantaro nyine bakuramo akaguru kamwe, bamaze gukuramo byose barirukanka. Mbona nanjye nta kindi kintu nakora. Nari ntashye mvuye ku kazi ngeze no ku kiraro kigiye imvura yanaguye. Ngeze ku kiraro umuhungu we mpitari kuvugira kuri telefone yabona abantu basanzwe. Tugeze ku kiraro numva umwe yise nturuka inyuma afata mu zosi, undi abandi babiri bafata amaguru, undi ansaka mu mifuka. Noneho nshatse kubarwanya ko bamfatiye ku kiraro kandi umugezi wari wuzuye cya kiraro cya haraguru. Ndavuga ati nimba rwanya bashobora kunterera mu kiraro bakanyica. Kuko n'ubundi bari bamfatiye ku kiraro neza iyo bishaka kwari guhita bajugunya mu kiraro. Yabageza kurwana nabo biranga baransaka igihe bampa amatelefone 2 n'ikofi yanjye harimo amafaranga 15,000 barangije bariruka. Noneho umunsi none ukurikiyeho hashize nk'icyumweru undi mugenzi wanjye nawe twakoranaga nawe bamufatira mu uyu muhanda. Icyo kibazo cy'umutekano muke kirahari, aho guhera saa ya 9:30 kuzamura nta muntu ujya kumva kumva induru ziravuze, tugasa n'abasohoka tugiye gutabara tukabona n'abantu bari gutera kaci tukabatesha rimwe bakirukanka, tukagerageza kubirukanka bakinjira mu ishyamba rya Muhe mwaribonye hafi y'ikibara cya Padiri niho bakunze kwirukankira. Kubera uburyo abo baturage bavuga ko bahangayikishijwe bikomeye n'ikibazo cy'utudutsiko tw'amabandi tubatangira tukanabambura, barasaba ko muri aka gace hakazwa amarondo kugira ngo abakoresha uyu muhanda bagire umutekano usesuye. Nyine no gukaza umutekano bakongeramo abandi baba homogadi bakabashyira muri no quartier mu kizungu cyane bakajya bakora nyine bakadufasha kujya nko mu gitondo. Ni gukaza inzego z'umutekano cyane, abajura bameze n'abari gutera abantu kaci bihangayikishije abaturage. Icyakorwa cyihuse no gukangurira inzego z'umutekano zigakaza amarondo ya hano ku buryo bukomeye pe. Naho ubundi ikibazo kirisereye kirakomeye ari mu mudugudu wa Muhe na Susa birakabije cyane.
umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ruhengeri Mukamana Jacqueline aremeza ko iki kibazo gihari koko ariko ngo barimo kugifatira ingamba zirimo gukaza umurundo muri aka gace mu rwego rwo gukumira utwo dutsiko tw'amabandi dutangira abaturage tukanabambura. Ikibazo kirazwi ariko ubu ngubu dufite ingamba zitandukanye, turi kongera abanyerondo, abadatanga insimburarondo turi kubaraza irondo, kandi ikindi nuko nabwira zone twayihisemo kujya dukubanza tukareba ayo masaha bakunda guterera mu kaci, turi kongera na home guard rero kandi dushishikariza n'abandi batari gutanga insimburarondo kwitanga. Ikibazo cy'udutsiko tw'amabandi gitwikira ijoro maze akambura abaturage muri iyi minsi kirimo kumvikana hirya no hino, aho bamwe mu baturage bavuga ko bishobora kuba birimo guterwa na rumwe mu rubyiruko rusa naho rwabaye imburamukoro muri iyi minsi, kubera ko ngo benshi muri bo batagishobora kujya hirya no hino gushakisha imibereho bitewe no kubahiriza ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Gaston Nirembere, BTN TV. Muri iki cyumweru kandi twanyarukiye no mu ntara y'Iburasirazuba, aho bamwe mu bakorera imirimo mu Gakiriro k'akarere ka Ngoma bavuze ko batewe impungenge n'ubuhaname bw'uyu muhanda ngo werekeza muri aka Gakiriro, ibyo bavuga ko bishobora gushyira n'ubuzima bwabo mu kaga. Naho ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma bwavuze ko bwabagira inama yo gukoresha uyu muhanda, bagakoresha undi muhanda uturuka ku biro by'akagari ka Cyasemakamba ngo bityo ukaba wabafasha kugera muri aka Gakiriro. Ni inkuru ya Yusufu ubona bagenda. Aba bakorera imirimo itandukanye muri aka Gakiriro k'akarere ka Ngoma bavuga ko kuba aka Gakiriro ari gato ngo bituma rimwe na rimwe ibyo baba bakoze binyagirirwa hanze. Gakiriro nta sare gafite aho dushyira ibintu birangiye, niyo mpamvu wenda niyo mpamvu ari gato. N'ubu karuzuye n'umuntu aje ntiyabona hajya, hari ibibanza bike. Birasaba nyine ko nk'ubu bakongera bakubaka amasare ku buryo nk'abantu nyine b'abashoramari umuntu akora ibintu akabona aho abitereka, nyine abakiriya bakaza bagura batiriwe batanga komande, keretse icyo badasanze gihari. Kuba ari gatoya ni gatoya kuko hanze hari abantu bariyo bataraza mu Gakiriro. Agakiriro kagutse abantu bose bari hanze bakaza bakiteranyiriza hamwe. Imbaho zirangirika kuko ntago kubakiye neza. Komande ntago dukora ibintu ngo tubitereke kubera ko nta sare tuba dufite y'ahantu byaje. Iyo nayo ni indi mbogamizi. Hakorwa iki? Ikintu cyakorwa numva tubashije kubona sare tukajya dushyiramo ibintu byarangiye nibwo twakora neza, n'akazi kakaba kenshi. nk'uko akazi kaba ari gake kuko niba dukora komande, ubwo iyo nta komande ihari tuba twicaye kandi twagakwiye kuba turi gukora. Umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu Mapambano Nyiridandi Siriac yatangarije BTN TV ko aka Gakiriro bari muri gahunda yo kukagura, ariko kandi ko bari gushaka ahandi aka Gakiriro kakagurirwa, bityo ko ari gushakisha ingengo y'imari zakubaka. Banza nta kwezi guciyeho basuwe tuganiriye, biragaragara yuko koko bikenewe hubatswe bitewe n'ingengo y'imari yari ihari, ariko n'ubu n'abashaka gukoreramo uburyo banganaga buri yagutse ubu bamaze kugira, navuga ko umutungo wagenda wiyongera. Gahunda rero irahari yo kugira ngo tuyefune twakagura. Ubwo rero turabona igihe cyo kwaguka, ariko tukanatekereza mu buryo burambye ahubwo kugira ngo kaguke, gushaka n'akandi naho kare, gushaka n'akandi kari ahantu heza ku buryo hagira abagabanyuka bakajya muri ako kandi tuba twashaka ingengo y'imari. Aba bakora muri aka Gakiriro k'akarere ka Ngoma bashimangira ko baramutse baguriwe aka Gakiriro ngo byahindura ubuzima bwabo ndetse bikongera ishoramari muri aka Gakiriro. Yusufu ubona bagenda, BTN mu karere ka Ngoma. Niko agaciro k'uruhu rwawe waba ukazi ukaba ukiri usiga inenge mvamahanga, iwacu hari abahanga bahanze akeza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga kitwa Shine. Uzi ukuntu glycerine ya Shine ifungura amavuta wisiga agafata ku mubiri neza, wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wananiye ayandi. Cyo kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu. Si ibyo gusa kuko igufitiye isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga.
kubifuza kurangura mwaduhamagara kuri 0783 45 68 91 maze ibyiza bya Shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose. Shine, shashagirana nayo. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karemano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisiga uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri yifitemo ibyatsi karemano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefone ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha 6 kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefone za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessoires zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 izi smartphone zose uzigurana na internet ya Mango ya 4G y'ukwezi kose. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Dettrex, kuko Dettrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Dettrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwe ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhanganje bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si yo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Dettrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Dettrex turayisanga hirya no hino mu alimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 0788 30 68 02. Turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Dettrex. Aha ni nawe dusoreje amakuru yaranze icyumweru twari twabateguriye. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru, nizera ko amakuru yabashimishije. Reka nshimire Ntwari Trezor twari turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma ndetse mu ikipe ngari y'abategura aya makuru 5 kuri 5. Ndabashimiye cyane. Bari kumwe nanjye umufasha Fabiola, mukomeze mugire ibihe byiza.